Haleluya. Cyo nkunda iyo Yesu yaguhamagaye hagutera umugere. Yahamagaye Sawuli minsi tatatarya tanwa tumva ahaguruka avuga turinde mwami nkajya kugukorera. Ntabwo yigeze yongera gusubira inyuma. Ahamagaye Zakayo aravuga tunambuye wese ndamuriha. Ndamuriha kane. Abo yari yarariganije kane n'ubundi yabarishye kane. Ndashimira Yesu ko ahamagara ahabwa icyubahiro. Kubashyitsi rero n'ababonye barimo babakiriye. Amazina yanjye nitwa Harerimana Ruizi. Umwe mu bizera bagize iri torero barizwa hara mu karere ka Bugesera. Ntarayivuga butumwa y'akagomasi ku itorero rya Gitega. Ni umugabo ndubatse mfite umugore n'abana batanu. Ubu rero ndi gushima Yesu nanjye ko yabanye nanjye aha ku gisozi ahabwa icyubahiro. Hari ba bantu babatijwe barahari. Ba bantu babatijwe barahari. Bazamure turebe. Bazamure niba mugihari. Kuko icyo ngiye gukora ni mwebwe ngiye kucyereka. Kandi ndabasaba kugira ngo muze kugikurikira. Iyo muba mudahari rero ntabwo nari kwirirwa nkibereka. Mbo kambasabe zanira iya ntebe giterike hano hafi iyo ngiyo. Hari abantu benshi bazi ko baje mu itorero kandi bagiye gusezera ku bibazo shyiraho. Ariko ndashaka kugutangariza nibwo utangiye ibibazo. Kuko ubukirisitu butageragejwe ntacyo bushobora. Tambuka uyicareho. Genda uyicareho, si wowe umfasha kubwiriza se. Genda nawe. Kankoresha abatwajyanye muri gahunda. Aha, deo. Ngwino mpanagura amarira ariko. Mpanagura amarira. Uyu mugabo ari kwanga kumpanagura amarira. Wampanaguye amarira. Ari kumbwira guhanagura amarira kandi ntago ndimo kuyabona. Yego. Ubwo rero nayahanagura ndi kuyareba kuko ndi kureba. Genda wicarira. Imana izahanagura amarira. Ko azahanagura barize n'abatararize azabahanagura. Ntabwo ashobora kuzaguhanagura amarira ku maso utarigeze. Abazahanagurwa ni abarize. Bizera bashyashya binjiye muri iri torero rya Gisozi. Hari imfashanyigisho tugiye gukoresha aha ngaha njyewe n'aba bagabo. Ndi gushaka kugira ngo muyitegereze neza. Iyi ntebe ni itorero. Iyi ntebe nyisi itorero, sibyo? Ariko aba bagabo barimo harimo abakuru b'itorero, abadiakoni n'abaririmbyi. Wino deo kugira ngo iyo migwi mvuze iboneke mu iri torero dushinze. Yewe ryanakoze amavuna ryanabatirishije. Umwizera mushyashya winjiye rero arahera ku ruhande. Ubwo ni Loyize, sibyo? Ubu ngezemo ndi mushyashya, njye kugendana na gahunda y'iri torero ryo ku Gisozi. Ariko kuko Satani ari umurwanyi adashaka ko turibamo, agiye gukoresha bamwe muri aba ngaba bandwanye bashaka kunkuramo. Muraza kuza kwitegereza murebe imbaraga bagiye gushyiramo bashaka kunkuramo. Ariko ibyanditswe byera biravuga ngo hahirwa uwihangana akageza imperuka. Nawe uzihangane, uzahura n'ibikugora muri iri torero, uzahura n'abakuvuga, uzaza gutangira isabato usanga uri wenyine, abandi bigiriye mu byaho. Amahame warahiriye uzajya kubona ubone abo wari wizeye bakubwirije bari kuyica. Ariko nawe umwe wagarutse gushima azabe nde? Twize icyigisho cyatubwiraga ngo icyenda bari. Umwe wagarutse gushima ndagusaba kugira ngo azabe wowe. Mugiye rero kunsunika mu nkuri kuri iyi ntebe.
Mugiye gukoresha imbaraga zanyu zose. Urasunika rwose. Yego. Ubwo rero bari gushaka kunkura mu itorero rya Gisozi. Ariko sinabyemera. Nzarigumamo. Nzarigumamo ntabwo mwankuramo ya hani mu nzu ya data. Have ntago navamo angani mu itorero ry'Imana. Ave ave uzakomere nawe. Uzavemo. Uzahura n'ibigusunika. Binyuze muri bamwe muri aba. Usanze ahangaha. Ntuzabyiteho ahubwo uzite kuri Yesu ibanze ryo kwizerwa. Mbese turi kumwe. Harimo abantu bazi ngo ubu baraje ngo bagiye kujya barwara babasure ngo bagiye kujya mu bitaro kwa muganga bagiye babagemurira. Uzategereza uzaheba. Nta uzakugeraho. Ahubwo hari uwo mfite ukugeraho mbere witwa Yesu. Uwo nguwo uzambwira uti none bimeze bite. Igihe ubonye umaze igihe nta wagusuye nibwo ubukirisitu bwawe buzakomera. Uko mubonye Dewo aje kumanagura amarira akayabura. Ntabwo yari kuyahanagura atariho. Nawe uwo mubabaro ni uko kwihangana kwawe niko Imana izahanagura kubera gukomera wagize. Musubize y'intebe yanyu. Ni imfashanyigisho twa turi gukoresha ndi guha abantu babatijwe. Ntabwo nshaka kugenda ngo nzagaruke ngo nze umbwira ngo navuyemo. Ngo ni nkubaza ngo umbwire ngo urumva ngo muyobozi wanjye ngo cyagiye uhari ngo twari dufite amateraniro meza ngo korali zararirimbaga ngo nari nzi kari uriya murongo w'itorero ngo none nagiye kubona mbona ibintu bigenje bite. Uzakomere kugeza ubwo Yesu azaza agasanga ukirimo ha. Ndashaka kubatangariza ko uburinzi bw'Imana buri hano. Turi kwerekeza ku musozo wacu. Ndashaka kubabwira ko tugiye kuganira umutwe w'amagambo tubwira ngo mbese urufatiro rusenyutse umukiranutsi yakora iki? Ngo ngo iki? Mbese urufatiro rusenyutse umukiranutsi yakora iki? Harya abo twaganiriye kare twize umutwe w'amagambo bavugaga ngo iki? Kugira ngo ndebe ko bimwe mu wamubyibuka. Nabonye mudashaka kwandika ariko impamvu narayimenye. Mwafashe amakayi menshi mu mashuri kwirirwa mwandika mwasanze ari ubwende. Ntabwo akabwiriza ko iminota 30 kakunanira kukazingatira warafashe amakayi atanu. Ngaho mumbwire kare twize ngo iki? Kwaguka mu buryo? Kwaguka mu buryo bwa mwuka. Hari abantu benshi bahagaze nka Mose abandi bakaba bahagaze baraguka. Matafari menshi inganagano? Matafari menshi inganagano nkeya. Nazo ntazo? Nazazindi nkeya mwasanze ntazo? Tugire iby'isi twikoreje. Tugire n'ibyo natwe dushaka kugenza gute? Mwakwiyorohereje imizigo. Uwiteka yumvishije gutaka kwacu ashaka kutwimura koko. Mbese urufatiro nirusenyuka umukiranutsi. Nibahereze mikoro uwo twafatanije muri iki cyumweru. Sireba isomo riri muri Rusi igice cya mbere. Maze udufashe gusoma kugira ngo tujyane. Turasanga inkuru ntoya tugiye kuganira mu mwanya mutoya. Rusi igitabo cyo igice cya mbere hari umugabo yagiye gusoma muri Nahumu mujya muhumva muri Bibiliya ashaka Nahumu we Nahumu agenza ate? Maze arababwira ati ariko
ubuko komana ninde wahuriye na umu muri bibiliya koko bera inga buriye na hari Yerusi baba baragenje bati ubuko komana umuntu wakuyemo rusi muri bibiliya mbere inga ninde koko mbese wayibonyemo narigize ngo bayikuyemo hari abantu benshi rusi bazikuyemo na umu bazikuyemo soma igice cya mbere yego hera ku murongo wa mbere mu minsi y'abacamanza yego inzara yateye mu gihugu ye nuko umugabo w'i Betelehemu y'i Buyuda yego mu gihugu cy'i Mowabu yego we n'umugore we n'abahungu be bombi iyi nkuru muyumve ngo we n'umugore we n'abahungu be bombi bari bahunze iki inzara komeza Uwo mugabo yitwaga Elimeleki umugore we yitwaga Naomi Abahungu bombi umwe yitwaga Maharoni yego undi yitwaga Kiriyoni yego bari abanyefurata b'i Betelehemu y'i Buyuda yego bagera mu gihugu cy'i Mowabu baturayo Elimeleki umugabo wa Naomi arapfa asigarana abahungu be bombi ubwo yarasigaye ari iki umupfakazi yarasigaye umupfakazi yego ubwo ngubwo habanje umugabo komeza barongora abamowabukazi umwe yitwaga Orupa yego undi yitwaga Rusi bamarayo imyaka icumi maze Maharoni na Kiriyoni bombi barapfa nabo barapfa uwo mugore apfushije umugabo uyu mukecuru wapfushije umugabo uwo mugore apfushije umugabo we n'abana be bombi umugore apfushije umugabo n'abana be bombi buri arasigaye kuki ariko iyo dushaka kumva ibintu neza tujye tubyishyiraho nabwiye nti mama yarambwiye ngo iyo washatse wapfakaye hanyuma iyo wabyaye wapfushije ngiye gushaka arambwira ati ntazumva uri kuvuza induru hariya haruguru wowe n'uyu mukazana nguhaye genda witeguye iki gupfakara kandi ugenda witeguye gupfusha uzi gupfusha utarabyiteguye utarigeze ubiteganya mbese turi kumwe niba hari ingorane ibaho ni ugupfakara utarigeze ubishyira mu mutwe ko bizaba ikindi cya kabiri ni ugupfusha utarigeze ubiteganya hari n'ukuntu abantu njya mbona barera abana bajeyi akagira ngo azabana we n'umwaka mirere nimugoroba wa haruwa tubwiye ati njyewe ntabwo nzapfa ejo nzaba mpari gahunda warayifite ko mu gitondo arahageze cyokoze turi gushima imana kwa kwizera kwe kwabikoze mu gitondo yahagejeje atubwiye ati njyewe mu gitondo turahura ati ubu riteye ariko duhura turahura ndavuga nisha wite kabire utaza kugira ikamyo uhura nayo ngo babimbwiriye mu rusengero ntabwo twakiri ubwoba iyo washatse uzitegure gupfakara iyo wabyaye uzitegure gusa ntabwo bipfa gushobokera abantu bose bishobokera abizera haleluya erega burya no kwirimbi iyo wabiteganije abantu bakubonamo ibyiringiro ntabwo uboroga nk'udafite Yesu kuko urabiteganya mu buzima mbabwira inyungu zo gutuma ubiteganya iyo ubiteganya uhora ibyawe byose ubyerekeza ubaragiza Imana haleluya iyo ubonye bukeye urashima kuko nta n'umwe uvuyemo ariko iyo wamaze guteraho kashe ngo bazabaho mbashingire bambyarire abuzukuru n'abakazana iyo kashe uteye ntawamenya gusa abantu bashaka ngo abaturanyi babo babe aribo bapfusha ngo ababo bagume ariko ngo urupfu umugabo umwe ngo yabwiye urupfu ni igitekerezo numvishe ati nuza kuntwara uzagenza ute uzanteguze suzantungure ngo maze rutwara uwo hirya bukeye rutwara ngo ruje ararubwira ati ariko izimuriye ni koko ni uko uteye ibintu twavuganye aka kanya ugenda ute urabihindu mwese ntwaye uwo hepfo mbatwara n'uwa ruguru wabonaga nsigaje burya
burya igihe natwaraga uyu buryo ngatwara uyu muso ni wowe nagenzaga gute ariko ubundi ndababaza mu mishinga yawe mu buzima bwawe bwa buri munsi iyo uri mu kazi mu byo uteganya no gupfura biteganya ha harabasara abuze umugabo akabura n'abana be turasomye ngo yabuze umugabo n'abana be abura n'abana be ubwo yari asigaranye mu gihugu kiwabo oya hari ubwo nk'uwo bamwita iki mu kinyarwanda sinshike yari asigaye umwe komeza gatandatu imfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki bukeye ahagurukana n'abakazana be bo kugira ngo ave mu gihugu cy'Imowabu asubira iwabo kuko yari yumviye mu gihugu cy'Imowabu yuko Uwiteka yagendereye ubwoko bwe akabaha ibyo kurya inzara yari yarashize Imowabu aravuga ati n'ubundi ahangaha ni inzara nahungaga none ibyo kurya byagenze gute nkwiriye gusubira iwacu nkwiriye gusubira iwacu komeza Avaho yarari hamwe n'abakazana be bombi aboneza inzira asubira mu gihugu cya Yuda ayoboneza inzira asubiza igihugu kiwabo Naomi abwira abakazana be ati Naomi ahamagara abakazana abandi bagabo kandi koko yaramubwiye tumba rero abapfa kuko bakwiyandarika no mu bitabo muzandike abagejeje imyaka 6 ariko abatoya bo babwire basubire uyu mukecuru yarazi gahunda yarazi no kugira inama bakazana be arabwira ati mba rero nimugende mwisubirire mu mazu kwa nyoko muzishakira abandi bagabo dore muracyari bato komeza Uwiteka abagirire neza kandi bakazana banjye reka mbasabire umugisha Uwiteka azabagirire neza abo twiganye muri iki cyumweru narababwiye nti uzajye wihangana nibura bwira hari umuntu ugusabiye umugisha kuko ibyanditswe biravuga ngo hahirwa abanyambabazi kuko aribo bazazigirira hari n'abantu batagira kanwa gahesha abandi umugisha umuntu akakugirira neza kubera gusharirirwa no kumubwira ngo urakoze bikakunanira nzaguha umugisha nzaha n'umugisha bakwifuriza iki umugisha mwabizera mwe mwambabarira imitima yacu ikongera ikagarurwamo na mwuka wera ukugiriye neza ukamushimira haleluya hari n'usuhuza kubera isi yamutwaye ukagira ngo ntahari amatafari yabaye menshi inganagano zarahuze isi iraturuhije cyokoze ndashimira Yesu ko ari kohereza ari kuduteguza ko tugiye gutaha komeza Uwiteka abasabira umugisha abakazana barabwira ati bakazana banjye Uwiteka baho umugisha ndeka mbabaze uko mwagire wanya kwigendera nanjye bari abakazana bari baramenyereye kubwira nyirabukwe ngo ni nyirabusa oya ngo mabusa oya ngo baranakubeshye mwumva igihe kigeze umuntu ari kukubwira ngo ngewe ngo ninjya gushaka umugabo ngo nzashaka ngo umuhungu ngo utagira icye abakobwa muri aho ntabwo nshaka itesha mutwe ry'umukecuru wo kwirigwa nzengereza ubwo ufite nyina na se bye sinamwemera nawe nta uzabona kutamwemera nawe nta uzagenza ute uzapfa utabonye inama z'ababyeyi uzaba n'izawe z'ibyo wishyizemo kandi n'ubukirisitu buzakugora kudashaka inama abasabira umugisha bakecuru inshuti zanjye mwimenyereze gusabira bakazana banyu umugisha imfatiro zisenyutse umukiranutsi twize ko bagomba kububaha nubwo mwaba babi nibwo babonye ikigeragezo gikomeye cyo kugaragaza ubukirisitu bwanyu hari n'abakazana babi njya mbasoma no muri bibiliya kazana bashaka kwica n'abuzukuru babo abasomyi ba bibiliya ngira ngo iyo nkuru murayizi ariko uko yawe mu bikose mwubahe kuko ni nyoko bukwe haleluya
Harika burya niyo waje kugusaba arahagukura wiri gukuba umwate kwibuye. Tese mama nzavaha. Akaza nizina ry'umuryango akagusaba akahagukura mwubahe. Kandi namwe mwabakecuru umwe mwimenyereze gusabira abana banyu iki? Umugisha. Mu kazi kacu ka buri munsi umuntu kugiriye neza musabira umugisha. Kuko Uwiteka yabwiye Aburahamu ati nzaguha umugisha. Haleluya. Kandi nzaha n'umugisha abantu bakwifuriza iki? Iyo wifuriza abantu umugisha nawe ukugeraho. Haleluya. Maze ngo uyu mukecuru arabwiye ati bakazana banjye mu ijwi ryiza rituje ndabasaba musubiri wa abasabira umugisha. Komeza. Arabasoma harangije arabasoma cyari kimenyetso cy'urukundo batera hejuru bararira maze barebye ukuntu yabakundaga uburyo bari barabonye abagabo bo mu bakirisitu maze amarira azenga mu maso. Aba nabo bari bakeneye guhanagurwa barasubiza bati oya oya ahubwo tuzasubirana nawe mu bwoko bwanyu. Naomi arababwira ati bakobwa banjye yego musubireyo nimwisubirire iwanyu. Baramubwira bati oya mabukwe ni wowe dusigaranye ni wowe nitwebwe abakobwa bawe nitwe bana bawe tureke dukomeze tukuvomera amazi tugusigasire tukurere. Nababwiye ni niyo waba warasize nyoko cyangwa nyoko bukwe mu cyaro ukaba waragize amahirwe yo kugera hano muri Kigali ihangane umugurire n'icyo gitenge harya ngo bakita musazi unakimwoherereze n'icyo ku rwego rwe umubwire ati mukecuru burya ndacyakwibuka abaheruka kubahamagara ababahamagaye muri kino cyumwe Imana ibahe umugisha bantibindeba namwe n'ibibare uramuhamagara se ufite umwanya amatafari se yakoroheye kuri gushaka kugwiza imibare ntago imibare izagwira hariyo Egiputa yadushyizeho hariyo natwe turi kwishyiriraho bati tuzaba bakazana bawe by'iteka ntabwo twazanywe n'abagabo agaciro kawe nawe turakazi nuko. Naomi arababwira ati bakobwa banjye nimusubireyo bana banjye nimusubireyo ni iki kibashakisha kujyana nanjye ni iki kiri kubashakisha kujyana nanjye hari abandi bana mfite mu nda ko nta bandi bana mubona nacuze nta bandi bana mfite mu nda ngo nzababyara mbabashyingire baba bagabo banyu mwakwigendera ko nta rubanza dufitanye yarababohoye yego bivuye ku mutima cyane. Bakobwa banjye nimwigendere musubireyo kuko ndenze urucyuriro ndenze urucyuriro navuga nti byiringiye ndetse naho nabona umugabo iri joro azabyara abahungu byatuma mubarindira kugeza aho bazakurira ibyo byashoboka ko mwana arindira uruhinja nzabyara nubwo ntaba narakize ibyo byatuma mudashaka abagabo bye kuba bityo bakobwa banjye kuko ndababarira kuko mbababarira cyane yego rero Uwiteka yabanguriye ukuboko kurwanya barongera batera hejuru bararira barongera batera hejuru bagenza bate bararira Orupa asoma nyirabukwe Rusi we amubaho akaramata yego. Naomi aravuga ati dore mukamugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo dore mukamu yasubiye mu bwoko bwanyu nawe maragiye Rusi nawe wagenda dore mukamugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo no kumugabo wanyu yego nawe subirayo ukurikire mukamugabo wanyu yego. Rusi aramusubiza ati inyinginga kugusiga no gusubirayo ereka winyinginira kugusiga no gusubirayo bone kugukurikira kuko aho uzajya ariho nzajya kandi aho uzarara ariho nzarara yego ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye imana yawe niyo izaba imana yanjye yego aho uzagwa niho nzagwa bahampambe aho uzagwa niho nzagwa bagenze bate bahampambe nagira ikizantandukanya nawe atari urupfu Uwiteka azabe impore ndetse bikabije amen. Nihagira ikizantandukanya nawe ndetse Uwiteka azabe impore bikabije imfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki uyu mukecuru abahungu be bamaze gupfa asigaranye n'abakazana be umugabo wamaze gupfa Elimeleki ntabwo ubuzima bwari bumworoheye
ntabwo yatangiye kujya yikoza hirya no hino ngo ibintu ananirwe kubyumva ngo utiya zishyire ku mutwe. Hari ibintu bitatu biranga umuntu ugiye gupfa, murabizi ariko reka mbisubiremo. Cya mbere araniha, araniha. Hari umugabo twari duturanye akatubika mu bwo abantu barahari, muzampambe mu ngarani, ikintu kimbabaje umugore wanjye ubu bazahita bamutwara. Tujya tumuserereza n'umukuru w'abadiyakoni, n'umukuru w'ishyiryo ku isabati wacu, tukamubwira ati umugore wanjye bazahita bamutwara. Kuniha kugenza gute? Icya kabiri arushya umurwaza. Nzanira ikinyomoro wakihageza akacyanga, munshakira umutobe ndumva ariwo nshaka, bawuzana akarumanyame. Kandi ubwo bavuye kuwuhiga he, iyo giterwa inkingi arushya umurwaza. Icya gatatu yanga ibiryo. Yanga iki? Mbese imfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki? Hari abantu bahura na su kabazo, ntabwo ari ikibazo, ni su kabazo, akana k'ikibazo. Nararwaye ntimwansura, ni ukuri reka mbabwire nta n'ikintu abizera bahano bamaze, ibibazo byose nahuye nabyo ni ukubaba n'abagenda. Ubu ngubu rero kuri kwiyatsa imyotsi umunsi haje uzavuga iki? Sukabazo igatuma ihera Nyabugogo aboroga akaminuka Iremera akazagera ikabuga agenda ahura uwo bahuye na wese amubwira ati ibibazo nahuye nabyo warabimenye. Uraborogera umwana w'umuntu ngo agufashe iki? Kimenyetso cy'umurwayi ushaka gupfa. Indirimbo y'abadive iravuga ngo bibwire, bibwire Yesu, bibwire Yesu, niwe nshuti y'ukuri, ntugire indi nshuti ihwanye nawe, ibana nawe cyane. Ibibazo byawe uzabibwire Yesu. Haleluya. Amen. Ni we nshuti y'ukuri. Indirimbo ijana cumi n'imwe twakunze gukoresha muri aya materano yaravuga ngo azi ibiturushya, nuko mbere y'uko ubimubwira burya ababizi kandi yemera ko bituge, kuko kwizera kutageragejwe ntacyo kuzamarira nyirako. Akantu k'akana k'ikibazo isi yose ikarara. Haraga buriya ngo ndi ngo bamwe barajya kubyica ngo nta marangamutima yabo ngo baba bashaka kugaragaza. Ariko hari umucumbitsi unezererwa mu icumbira, cumberera ryana aha turacumbitse. Hari icya kabiri cyitwa kurushya umurwaza. Kurushya iki? Dufite amateraniro yo gusenga. Ibyanditswe byera nibyo byo kurya, nibyo bigomba kudutunga buri igihe cyose. Uzumva udashaka kuba mu byanditswe byera, ukumva udashaka gusoma, ntabwo telefoni wayikoresha idacaginzwe. Inshuti yanjye, ubukirisitu bwose bugomba gukomezwa no kwiga ibyanditswe byera no gusenga. Igihe